Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha Amen. Imana impaye ijambo rivuga ngo Uwiteka akurebe neza aguha amahoro Amen. Iryo jambo Imana impaye ni umugisha Imana isabye ngo mbatureho abari mu rusengero n'abazumva ijambo ry'Imana nyuma kuri Yesu TV ngo Uwiteka akurebe neza aguha amahoro. Ubona umugisha muwakire mu izina rya Yesu. Amen. Mwami tugushimiye ijambo ryawe ngwino ubane natwe wigishe ubwoko bwawe yembe igikoresho cyawe gusa maze wewe wivugire mwami message ubutumwa ugire ku bantu nkuko wabiteguye kugukira kose. Abafite ibyifuzo ubabere igisubizo kandi abarwaye ubakize mu izina rya Yesu. Amen. Iri jambo ni umugisha Imana impaye kubaturaho mwese mu izina rya Yesu. Umugisha uvuga ngo Uwiteka akurebe neza aguha amahoro. Iri jambo rirava riraboneka mu gitabo cyo kuva igice cya 6 umurongo wa 26 ariko reka nsome hose gatoya nihuse kugira ngo mwumve aho iri jambo ryakomotse. Umutwe w'amagambo aravuga ngo umugisha abatambyi basabiraga Abisirayeli. Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni n'abana be uti uku aba ariko mujya muhesha Abisirayeli umugisha muti Uwiteka guhe umugisha akurinde Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza Uwiteka akurebe neza aguhe amahoro. Uko aba ariko bashyirisha izina ryanjye ku Bisirayeli nange nzabaha umugisha. Aya magambo arerekana ko Uwiteka ari gutanga umugisha ngo nange nzabaha umugisha. Iri jambo kandi rikerekana ko abatambyi cyangwa se abakozi b'Imana bahesha umugisha ngo uko ariko mujya muhesha Abisirayeli umugisha. Bakozi b'Imana bene data inshingano mujye muyibuka. Uwiteka ni mwe ari gushaka kwerekana ko akoresha mu guhesha umugisha. Uwiteka agatanga umugisha ariko abakozi b'Imana abatambyi mugahesha umugisha bikava ku Mana. Umugisha ugatangwa n'Imana ariko mukaba bahesha umugisha ku bantu. Mu byo mukora mujye mwibuka rero guhesha umugisha kuko nimutabikora muzaba muhemukiye abantu kuko ni mwebwe kanari mwe muyoboro Imana inyuzamo umugisha kugira ngo ugere ku bantu. Ubwo rero mwese mbatuyeho uyu mugisha uvuga ngo Uwiteka akurebe neza aguha amahoro. Iri jambo ni ijambo ryerekana yuko Uwiteka ashaka kwibutsa Abisirayeli ko bakeneye gusaba cyangwa bakeneye guhabwa umugisha wo kurebwa neza n'Uwiteka. Uwiteka ajya atureba neza, Uwiteka ajya ndeba neza, Uwiteka ajya kureba neza, ariko turi mu kubona yuko bikenewe ko habaho igihe waturwaho uyu mugisha. Hakwiye kubaho igihe umukozi w'Imana cyangwa se abakozi b'Imana bakwaturaho umugisha wo kurebwa neza n'Uwiteka. Ntabwo byikora gusa, niba Uwiteka yabivuze nuko azi ko hari igihe bikora gusa n'uko bisabwe cyangwa se
byatuwe n'abatambyi cyangwa se byatuwe n'umutambyi ku bantu. Uwiteka ajya yifashisha abakozi be kugira ngo atange umugisha, noneho abakozi b'Imana bagahesha uwo mugisha ku bantu. Bayobozi b'amatorero, abapastoro, abashumba, iyi nshingano muyibuke, muzirikane ko mugomba kugira igihe cyo guhesha umugisha kuko Uwiteka niba arimo kubisaba gutya, niba ari kubwira Mose ati genda ubwire Aroni n'abana be bajye bagira igihe cyo guhesha umugisha. Nuko Uwiteka hari igihe atatanga umugisha bitatanzwe bitaheshejwe n'abatambyi. Nubwo ko abatambyi abakozi b'Imana mu nshingano zanyu mujye mugira umwanya wo guhesha umugisha kuko hari igihe Uwiteka atatanga umugisha kuko mutabikoze, mutakoze inshingano zanyu. Niba Uwiteka arimo kubisaba, nuko azi ko nimutabisaba hari abantu bazabura umugisha wabo bitewe n'uko mutawuhesheje abantu. Abakozi b'Imana mujye muhesha umugisha kuko Uwiteka arimo kubivuga hano. Ni nkaho yakavuze ati nimutabivuga bazabura umugisha bagomba kubona. Nimwe mfite nk'abambasaderi, nimwe mfite muserukira aho ngaho, nimwe mfite aho ngaho nshobora gushaka gutanga umugisha, ariko nimutabuhesha umugisha sinzabona uko mbikora kuko Uwiteka akorana n'abakozi be. Imana ikorana n'abakozi bayo mu gutanga umugisha. Abakozi b'Imana bagahesha umugisha uvuye ku Mana ukagera ku bantu, nkize ku bakozi b'Imana. Ubwo hagomba kubaho igihe abakozi b'Imana bagomba kwibuka guhesha umugisha abo bayoboye, abo bashumbye. Nimutabikora hari igihe muzaba muzitiye imigisha yagombaga kugera ku bantu muyoboye, kuko Uwiteka ari kuvuga ngo muzabikora mwebwe Aroni n'abahungu cyangwa se abatambyi cyangwa se abakozi b'Imana, mugomba kugira igihe cyo guhesha umugisha kuko Uwiteka atazabikora mutabikoze, kuko anyuze umugisha mu batambyi kugira ngo umugisha ugere ku bantu. Uyu mwanya rero, uyu munsi Imana irambwiye ngo hesha umugisha, uvuga ngo Uwiteka akurebe neza, aguha amahoro. Mukeneye kurebwa neza n'Uwiteka, ntabwo mukeneye igitsure cy'Uwiteka. Ahubwo uyu mwanya Imana irantumye ngo bwira abantu banjye ngo babwire ngo Uwiteka akurebe neza kandi aguha amahoro. Abantu benshi bakeneye amahoro, cyangwa se abantu bose bakeneye amahoro ahubwo. Ariko hano turabona ko ari umugisha. Kubona amahoro burya ni umugisha. Abakeneye amahoro bose siko bayabona, abashaka amahoro bose siko bayafite. Ariko niba ijambo rimanutse gutya, ni ukuvuga ko rifite impamvu yaryo. Uwiteka arashaka yuko muri aka kanya ndi kuvugira ijambo hari abantu bari burebwe neza n'Uwiteka. Uwiteka ari kwifuza, ari gushaka yuko muri uyu mwanya hari abantu bahabwa amahoro. Ubwo ngiye kubivuga mu izina ry'Uwiteka, mu izina rya Yesu. Uwiteka akurebe neza, aguhe amahoro. Amen. Tusenge Imana. Mwami Yesu, ni ijambo ryawe. Abantu bakeneye kurebwa neza n'Uwiteka, abantu bakeneye amahoro. Ibi byose mbibatuyeho mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro.